Muri kamere yacu nk'abantu, twese tuzi ko umujyi ugaragara neza iyo ari nijoro, amatara arimo kuwakamo, nibwo twitegereza inyubako nziza ziwutatse. Ariko si wari ubizi ko kuri iyi si dutuye hari imijyi aho kugenda mu muhanda nijoro bishobora kugushyira mu kaga gakomeye ko kubura n'ubuzima? Aha hantu aho ubwicanyi, ubujura n'iterabwoba aba ari ibintu bisanzwe umunsi ku munsi. Muri iki kiganiro cyacu cy'uyu munsi, tugiye kurebera hamwe imijyi 10 iteye ubwoba kurusha indi yose ku isi, kandi ya mbere iri buze kugutangaza cyane. Turi buze guhera ku mwanya wa 10 tumanuka tugera ku mwanya wa mbere. Ariko tegereza, hari umwe muri iyi mijyi ufite ubwicanyi burenze cyane kurenza iyindi yose, ntuze kugucika. Mbahaye ikaze hano kuri NB Zoom, inkuru zacu kuri kwawe. Njye nitwa Sana. Twihuse, ku mwanya wa 10 turasanga umujyi witwa Caracas. Caracas, uyu ni umurwa mukuru w'igihugu cya Venezuela. Uwurebye ukawurebera inyuma, ukareba inyubako ziwurimo, ni umujyi mwiza cyane. Ariko kuri ubu uhura n'ikibazo kirimo udutsiko tw'ibiyobyabwenge. Ibyaha byo mu muhanda nko gufata ku ngufu no kwiba nabyo biraharangwa cyane, bigatuma aha hantu hatifuzwa n'abakerarugendo benshi. Indi mijyi myinshi yo muri Venezuela nayo ifite umubare munini w'ibyaha, ariko Caracas irenzeho. Uyirebye ku manywa ni umujyi mwiza, ariko ijoro rya Caracas iri ryo kwihishamo, bikawushyira ku mwanya wa 10 w'imijyi dufite ku isi iteye ubwoba. Ku mwanya wa 9 turahasanga umujyi witwa Ciudad Juarez uherereye muri Mexico. Ibibazo bya Mexico ku bacuruza ibiyobyabwenge birazwi, kandi Ciudad Juarez ni umwe mu mijyi ikaze y'igihugu muri iki gihe mu gucuruza ibiyobyabwenge. Abapolisi muri uriya mujyi bakunze gukoreshwa no guhembwa n'agatsiko k'ibiyobyabwenge, bivuze ko ibyaha byinshi bidahanwa, kuko abacuruza ibiyobyabwenge ntabo kubatangira baba bafite, abayariye bitugu kwaha, cyangwa se bivuze ko gutanga ruswa muri kiriya gihugu cya Mexico mu mujyi wa Juarez atari ibintu bikaze cyane. Mu ijoro rero rya Juarez birabujijwe kuritemberamo uko wiboneye kose, bivuze ko ku isaha 12:30 y'umugoroba nta muntu ugitaratara mu muhanda, abenshi baba batangiye gutaha. Moya kukubona mu muhanda ni icyaha gikomeye cyane, kuko amabandi ari muri uriya mujyi aba amaze kwirohamo ibiyobyabwenge agukora ibidasanzwe, bikawushyira ku mwanya wa 9 mu mijyi dufite iteye ubwoba ku isi. Ku mwanya wa 8 turawusangaho umujyi witwa Cape Town mu gihugu cya Afurika y'Epfo cyangwa se muri South Africa. Kubera ubwinshi bw'ubukene n'imvururu mu baturage muri uyu mujyi, harangwa umubare munini w'ibyaha. Nubwo ba mukerarugendo benshi bakunze kwerekeza muri Afurika y'Epfo kubera ubwiza nyaburanga no kuba hafi y'ibidukikije ndetse n'ibindi bintu nyaburanga, Cape Town irashobora kuba ahantu hateye akaga gakomeye. Birashoboka kwishimira gusurwa muri uyu mujyi niba wirinze ibice biteza akaga kandi ntugeze wenyine nijoro, kuko ijoro rya Cape Town ni iryo kwihishamo, ni iryo kwitsimba, kwihisha kure mu ndake. Ntabwo ari ijoro ryo kujya guhahamo. Haha hakiri kare, kuko ntabwo uri buze kubona akanya ko kongera guhaha ibyo wahashye. Niyo wabihaha si wabirya. Ku mwanya wa 7 turahasanga umujyi witwa Rio de Janeiro. Murahumva neza cyane mukibona uwo musaraba, ni mu gihugu cya Brazil. Imijyi myinshi yo muri Brazil irangwamo umubare munini w'ibyaha bikomeye, kandi bimwe ni bibi kurusha Rio de Janeiro. Nyamara kubera Rio kugeza ubu ari umujyi nyaburanga ukunzwe cyane muri Brazil, urasurwa cyane. Rio de Janeiro mu by'ukuri ifite umutekano kuruta uko byari bimeze mu myaka 10 ishize, ariko ibyaha byo mu muhanda biracyagaragara mu bice byinshi, cyane cyane nijoro. Birashoboka kwishimira resitora n'inyanja z'uyu mujyi, ariko hagomba gufatwa ingamba z'ubwenge kugira ngo udahura n'akaga. Itonde cyane niba ugeze muri Rio de Janeiro, kuko si umujyi wo kwidagaduramo n'icunga igihe ijoro rije. Ku mwanya wa 6 tuhafite umujyi witwa Guatemala City uherereye mu gihugu cya Guatemala. Guatemala, nubwo ari igihugu cyo muri Amerika yo hagati muri Caraïbe gifite ibyiza nyaburanga bikurura ba mukerarugendo, ni igihugu cyugarijwe n'ibiyobyabwenge mu buryo bukomeye cyane. Ifite ubwicanyi bwinshi kandi n'ibindi byaha bisanzwe birimo ubujura bwo mu muhanda, gufata bisi no gutwara imodoka ndetse no gufata ku ngufu. Ni byiza niba usuye Guatemala kuguma mu turere dufite umutekano no kwirinda umujyi wa Guatemala, cyangwa se mu gihe utuyemo irinde kwigaragaza bugoroba, kuko ushobora kwigaragaza rimwe, ubwa kabiri ntugaragare. Aha tugeze ni muri top 5, mu mijyi 5 ya mbere. Ubwo tuhageze rero ugiye kumenya imijyi 5 iteye ubwoba gusumba indi yose, ariko ndagusaba akanya katageze ku masegonda 10. Kanda subscribe, ukande like. Iyi mijyi nituyirangiza uko ari 5, utubwire umujyi waba uzi wowe ku giti cyawe tutashyizemo. Cyangwa se n'uwaguteye ubwoba gusumba iyindi yose? Twinjire rero ku mwanya wa gatanu, turahasanga umujyi witwa Acapulco, ni mu gihugu nanone cya Mexico. Ntabwo hashize igihe kinini uyu mujyi wafatwaga nk'ahantu ho kuruhukira hizewe kandi heza mu gihe ubukerarugendo muri Acapulco. Ihohoterwa ry'ibiyobyabwenge byashyize uyu mujyi mu kaga. Imibare iheruka kwerekana ko uyu mujyi ufite kimwe mu bice by'ubwicanyi ku isi, aho 142 ku bantu 100,000. Abantu bose basuye Acapulco barasabwa kuguma mu macumbi y'amahoteli bararamo, kuko ibyaha byinshi bibera muri utu turere tuyikikije birakomeye cyane. Niba nkubwiye ko imibare iheruka kwerekana ko kuva ku bantu 142 kugera ku bantu 100,000 bahapfiriye mu gihe gitoya, uratekereza ko ari umujyi wajyamo ukitwara uko wiboneye kose? Biwushyira ku mwanya wa gatanu mu mijyi dufite iteye ubwoba ku isi. Ku mwanya wa kane turahasanga umujyi witwa Baghdad, ni muri Iraq. Ahangaha ho ibisasu, amasasu n'ibindi bikorwa by'urugomo nibyo byiganje muri Iraq. Iki gihugu ntigisiba mu ntambara. Ejo hazaza ha Iraq ntiharamenyekana cyane ko ingabo za Amerika zihora muri iki gihugu. Ikindi kandi, iki gihugu cyugarijwe n'intambara gishobora kugira umutekano vuba aha hagize icyo gikorwa mu maguru mashya. Ariko kubera ko ihohoterwa ryabereye i Baghdad ubusanzwe rigizwe n'ibyaduka by'iterabwoba bitateganyijwe, ntabwo ari ahantu abantu bagomba gusura nta mpamvu ifatika. Abenshi bahasura ni abasirikare bagiye kugarura amahoro, si abakerarugendo. Byo kwitondera kuko uhoramo imyigaragambyo myinshi y'abantu. Ku mwanya wa gatatu urasanga umujyi witwa Kabul, ni muri Afghanistan, naho ni mu Barabu. Uyu wabaye umwe mu mijyi iteje akaga ku isi, kuko Kabul iracyari akarere k'intambara nubwo ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigenda zivanwa mu bihugu buhoro buhoro. Ibitero by'iterabwoba harimo n'ibisasu byinshi ntibihasiba. Kwigomeka kw'abantu ndetse no guhora bateza imyigaragambyo, indirimbo ya mu gitondo, nk'uko akenshi ku bigo by'amashuri twese turirimba Rwanda nziza, bo mu gitondo haba harimo imyigaragambyo n'urusaku ruteye ubwoba cyane, bikawushyira ku mwanya wa gatatu mu mijyi dufite ku isi iteye ubwoba. Ku mwanya wa kabiri turahasanga umujyi witwa Karachi muri Pakistan. Pakistan irangwamo n'imvururu nyinshi za politiki, kandi ubugizi bwa nabi n'iterabwoba birakabije, ubwicanyi kimwe no kwiyahura. Ba mukerarugendo, kuko muri iyi minsi nta n'abantu bakiwutembereramo cyane, kuko ni umujyi uteye ubwoba cyane, uhoramo nawo intambara kandi uhoramo amasasu. Urusaku rw'ababoroga, rw'abatabaza ntiruhasiba, bikawushyira ku mwanya wa kabiri mu mijyi dufite ku isi iteye ubwoba, itagomba kugendwamo uko yiboneye kose. Ku mwanya wa mbere turahasanga umujyi witwa San Pedro Sula, Honduras. Uyu nguyu niwo mujyi washyizwe ku rutonde rw'urugomo ku isi mu myaka myinshi ishize kugeza n'ubu. Nk'uko amakuru menshi abivuga, ifite umubare munini w'abicanyi ku isi, 169 kugeza ku bantu 100,000. Gucuruza intwaro ni ikibazo gikomeye, kandi imbunda zitemewe ziganje mu mujyi wose. Uyu ni umujyi w'abakerarugendo, ariko umujyi ba mukerarugendo byaba byiza birinze kongera gusohokeramo, nk'uko byatangajwe na Minisiteri ishinzwe imibanire n'ubumwe bw'amahanga. San Pedro Sula niwo mujyi wa mbere uyoboye indi mijyi yose ku isi iteye ubwoba, niwo mujyi wa mbere utagomba kuzajyamo uko wiboneye kose, kuko ni umujyi uzangiriza ubuzima bwawe. Ngayo nguko rero, ngiyi imijyi dufite iteye ubwoba gusumba indi yose ku isi. Ese hari uwo waba uzi wibagiwe? Ese hari uwaguteye ubwoba gusumba undi wose? Ese hari uwo uherereyemo ngo uduhe amakuru yawo? Tubwire muri comment, wibuke gukanda like ndetse na subscribe, tujye tubana buri munsi hano kuri NB Zoom, inkuru zacu kuri kwawe. Njye nitwa Sana. Ciao ciao, hasta la vista.